ibihe byiza reka twizere ko mumeze neza mwese aho muherereye mu mpande enye zigize isi. ni Jay narikunda ibitekerezo by'abagore mu makuru abagezwa hano mu myidagaduro mu Rwanda ndetse no muri politike muri byinshi bigiye bitandukanye, by'umwihariko amakuru cyane agezwa hano mu Rwanda, mu mahanga yaba muri Afurika ndetse na kure mu bindi bihugu bya kure. Nshatse kuvuga ko ari isi yose kabisa. Hano kuri Zana TV tukugeza amakuru abagezweho ndetse yizewe. ni Jay narikunda ibitekerezo by'abagore, nkunda kubisubiramo kabisa. N'umunyamideli akaba na rwiyemezamirimo yitwa Kate Bashabe yakebuye urubyiruko rutukana ku babyeyi, avuga ko ibyo bikorwa bidakwiriye, ko by'umwihariko umubyeyi w'umugore atari uwo kwifashisha mu bitutsi. Ni mu butumwa bw'amashusho y'umukobwa yashyize hanze yakibuye urubyiruko rwiharaje gutukana ku babyeyi. Yagize ati, ninde wababeshye ko iyo ututse umuntu kuri mama we ari bwo ababara cyane? Reka tuvuge ko byahararutswe rwose mu byihorere. Kandi Kate Bashabe yasabye urubyiruko ko niba rugishaka gutukana rukwiriye kwicara rugashaka ibindi bitutsi bitarimo ababyeyi. Ati, ntabwo bigisekeje rwose, ababyeyi bacu bakeneye icyubahiro kuko baca mu bintu byinshi kandi bikomeye. Mbona urubyiruko rwagize umwuga ibyo gutukana, barashitse isoni ntacyo bibatwara, ariko ntabwo bikwiye habe na gato, ni mu bihagarike rwose. Uyu mukobwa arimo afite abantu benshi bamukurikira ku mbuga nkoranyambaga, yavuze ko ababyeyi bakeneye akaruhuko ku bitutsi by'urubyiruko. Ati, mubahe akaruhuko rwose, ababyeyi ntacyo babatwaye, niba bawe hari n'icyo bagutwaye gerageza kuko bimaze kurambirana binateye isoni. Niko abantu babibona, nuko abantu babibona bakicecekera. Yitwa Kate Bashabe. Ese Kate Bashabe uyu mukobwa umaze kumenyerwa hano ku ruhando mpuzamahanga, umunyarwandakazi. Ese uyu mukobwa najya mbabaze yaba ari muntu ki? Nibikunda ndaza kubigarukaho, ariko nanone biramutse bidakunze nonaha nazibagezaho mu makuru yacu ari imbere ndetse bidatinze. Gusa reka mbabwire muri bike mutari muzi kuri uyu umukobwa. Kate Bashabe afite amazina bwite, yitwa Catherine Bashabe. Yavutse tariki 9 Nzeri mu mwaka w'1990. ni umunyarwandakazi w'umushabitsi, akaba umujejeta faranga, washinze Kabashi Brand na Kabashi Social Organization ikora ibikorwa by'urukundo. Yamenyekanye bwa mbere ubwo yabaga nyampinga wa MTN mu mwaka w'2010 ndetse aza kuba Miss Nyarugenge mu mwaka w'2012. Uyu mukobwa kandi mu mwaka w'2010 Bashabe yatsindiye amarushanwa ya Miss MTN ndetse anaba ambasaderi wa MTN muri uwo mwaka. Mu gihe yarangije amashuri yisumbuye, yanatangiye gutanga serivisi za protocole ku masosiyete menshi nka MTN, Ferwas n'ibikorwa by'amasosiyete. Muri 2011 Bashabe yabaye umuyobozi ushinzwe kugurisha no kwamamaza ibicuruzwa muri farumasi ya Lucky. Nyuma yo gukora muri farumasi ya Lucky, uyu Kate Bashabe imyaka hafi 2 muri 2012 yatangiye isosiyete itumiza mu mahanga, aho yatumizaga ibicuruzwa nk'imodoka, imyenda, ibikoresho byo mu nzu mu izina ry'abakiriya. Nyuma y'amezi make yahisemo gukurikiza inzozi zo mu bwana bwe mu myambarire, maze akingura inzu y'imyambarire ya Kabashi. Muri 2013 yaraguye ashyiraho ubucuruzi bwa kabiri, aho yibanze ku gishushanyo mbonera cy'imbere, ubukorikori bwa Afurika, byose mu minsi ya lebo ya Kabashi. Bashabe yatumiriwe kwitabira ibirori mpuzamahanga byerekanwa muri Amerika muri 2016 na guverinoma y'u Rwanda mu rwego rwo kumenyekanisha ibicuruzwa bya Kabashi mu mahanga no kwagura abakiriya be. Nyuma gutsinda mu mwuga we, Bashabe yahisemo gusubiza umuryango we
muri 2017 yateguye ibirori by'urukundo aho abahanzi baho bakoraga live bagiye gutera inkunga abana bakennye mu Rwanda. Amafaranga akusanyijwe muri icyo gikorwa yerekanywe mu gutera inkunga abanyeshuri barenga 500 bo mu Rwanda. Yahise ashyiraho Kabash Cares muri 2018. Kabash Cares ni igikorwa gitera inkunga abanyeshuri batishoboye mu bukungu no mu bikoresho. Mu mpera za 2019 uyu munyarwandakazi yagaragaye mu mujyi wa Liverpool ndetse yitabira umukino we wa Liverpool na Norwich wabaye kwa 17 ukwakira mu mwaka wa 2019. Ibi rero byazamuye inkuru nyinshi zavuga ko yaba afitanye urukundo n'ikirangire cyo muri Senegal, Sadio Mane, akaba rutayizamu wa Liverpool. Gusa Kati Bashabe iki gihe yari yagaragaye muri karetse za Mercedes dore ko ari ikipe ya Liverpool ibarizwa. Ari Kati we avuga ko yari mu maduka yaho yigura umwambaro wo kujyana kuri match. Ni byinshi bigenda bimuvugaho iby'urukundo rwe n'uwitwa Sadio Mane bikomeje kubica bigacika. Gusa amakuru mfite uyu munsi nuko bishobora kuba ari ukuri, nuko bikiri mu rwihisho. Nitwa Jay narikundi ibitekerezo by'abagore. Iyi ni Zen TV, reka nizere ko mwebwe twabanye muri iki kiganiro mugizwe n'amakuru muba mugezwaho. Reka mabwire ni turaza guhura mu masaha yacu ari imbere. Mbabwira ni ciao ciao.